mukomere mukomere bavandimwe umunsi wose twire turwana n'intore murabyumva nyine ariko ikintu gishimishije nababwira mufungure iyo kaysat ni televiziyo ya San Antonio murebe murahita namwe mwibwira uko ibintu byifashe mu byukuri Matilda twahuye nawe twagiyeyo sare yarimo abantu benshi ndakeka n'intore zavuye darasi zo zizazahuruye zaje nuko turagenda rero ubwo twari kumwe nyine n'abantu b'abaturanyi bacu benshi nyine bari muri San Antonio nuko turagenda tuhageze rero cyakora agenda nagiye mvuye mu rugendo nyerwa hari minota mike cyane ariko asanga nabo bakerewe gutangira ku buryo presque nabitangiye ndumva muri bwumve n'ikibazo aho ngaho kuri iyo audio mbahaye ikibazo nabajije ambasada Mathilde ariko umugore wa wundi wawundi wafashije intore kujya kumviriza ibintu byo kwa Paul muri University ya St Mary's umwe barezera n'ubu ikirego kikaba kikirimo niwe wari uyoboye nyine iyo mihango niwe rero yumvise mvuze ibya Paul akazajya ashaka kuncecekesha ngo nagari disikuru bakora ninge straight ku kibazo ndavuga nti I'm sorry nekamubaze ndamubaza mwumve namwe ibyo Matilda ashubije ni ibintu bivege tafite shinge na rugero bon anyway ikintu cyashimishije rero nuko nyine televiziyo yaje igafata umuhungu wa rusesa abageni kabari we iha ijambo ikigunaringa the rest namwe mutekereze ambasaderi w'igihugu wagiye mu mujyi runaka n'intore ze zikomeye noneho umujyi w'iyo televiziyo y'uwo mujyi yose ikaza ikishyiriraho trésor ikamuha ijambo namwe mwumva ibyo yavuze nyine murahita mwibwira uko bimeze barangiza bakigena kandi baje kuri sale abo kuri televiziyo baravuga ngo nta muntu wo muri famiye yose abanyuni hano baramwerekana bamuha interview arayivuga barangije barigendera bivuga ngo meri ya San Antonio yabashuje niba batumvise ntago bazumva nta jambo rya Matilda bigeze bashyiraho nta jambo ry'uhagarariye intore za San Antonio ari we Moses bashyizeho murabibona kuri televiziyo baberekanye amashusho bari kuvuga nyine ariko nta jambo ryabo bigeze bacira kuri televiziyo ya KSAT bivuga ko ntago bashaka ko abaturage ba San Antonio bumva ibintu bari kuvuga bidafite shinge na rugero ya ahubwo bavuze ko nyine famiye ya rusesa bagira n'inshuti zabo n'umujyi wa San Antonio bakomeje gufightinga kugira ngo umuntu wabo arekurwe nuko ubwo rero mbese muri make ndizera ko babonye bumvise impumeko ya San Antonio kandi abantu bari gukora ibishoboka n'ibidashoboka kugira ngo iriya dream bihaye kujya gusebya izina rya Martin Luther King bazayamburwe byanze bikunze utaha nzi ko bazagaruka bakomanga ku nzugi basanga zifunze ya n'urwo rugamba twarwanye rero ndizera yuko nabo bahavuye bari bazi ko tubatinye ntawe batinye twababwiye mu kinyabupfura nubwo bo bashaka kutwambura ijambo ikindi nabamenyesha ni uko ibibazo batanze igihe cyo kubaza ibibazo ibibazo byose icya mbere cyabajwe ni ukubaza ngo n'abazungu benshi bari baje ngo kuki Kagame ahora yiyongeza manda Matilda nawe yasubije bla bla ibindi bibazo byose byakurikiyeho ni ibibazo bibaza kuki mwafunze Paul Rusesabagina kuki mwamukidinapye kuki mwamutabera ibibazo byose bafashe nta muntu kandi bari batangiye abapaneliste babo nta kintu bari bavuze kindi usibye kubeshya bavuga ko ngo u Rwanda nta muntu ugikennye ngo abantu miliyoni bavuye mu bukene ngo igihugu kimeze neza nta mujyi uturage utaka ngo mortalité infantile yaragabanutse ngo ugeze ku kigero bya bindi ba fabrica za statistics nibyo bari bahari bavuga nyine paneliste abapaneliste batangiye baravuga nyine ngo u Rwanda n'igihugu kiza cyo kwinvestisamo ngo muzane amafaranga muhakore rwose ngo barabeshya ngo umuturage wo mu Rwanda afite demokarasi ngo ihambaye ngo kubera yuko ngo iyo Paul Kagame ngo
Paul Kagame ngo umuturage wo mu Rwanda ngo yagize ikibazo ko ari we wese ngo afite ngo nimero ngo telefone aho ngo sinzi ahandi bavuze ngo ajya ngo atanga ikibazo cye ngo saa sita zitararenga ngo perezida wa repubulika akaba yamushubije twasetse twatebye ariko ngira ni uko nta jambo rirerire na mwanya bawutubazaga no kugira ngo dusesekemo utwo tubazo ndese n'umuntu wagiye aratuvugira abari bavuze ngo nta muntu bari buhe ikibazo ngo barexpose abigendere none umuntu avuga ati no ntimushobora gutanga conference ngo habura ababaza ibibazo ntacyo baduha iminota igihe tutagira ngo cumi n'ingahe bakajya batwambura ijambo ariko babajije ibibazo bose nababwiye ko ikibazo cya mbere cyavuga ko biyongeza manda babaza ati muhinduye constitution inshuro zingahe ibindi bibazo byose byari bishingiye kuko ku muntu wacu batwaye bakajya kumufunga nguko byagenze babaye mbarasti abo bari bifatiye nta muntu wese abaza ikibazo ku byerekeye ngo kujyana n'amafaranga harimo n'umuntu mu bapaneliste muri abo mubona bicaye imbere harimo umuntu ngo advisor wa perezida Paul Kagame ntago tuzi igihugu intunze state atuyemo akubura tuzayimenya yavuze nawe amagambo yigishije ibintu biriya byabo nyine baba bivugishwa nuko ubwo rero ikingenzi ni uko tubona ko urugamba twarutsinze tutateye amahane kandi binyuze mu nzira z'ukuri uhereye ku ijambo Teresa yavuze yoroheje avuga ati twebwe aba tutavuga rumwe ntabwo twumva twababuza kuvuga ni byiza ko bakomeza bakaza bakavuga ahubwo baradufasha ni byiza cyane rero nyine ko abantu bababonye ko uko bameze kandi twashoboye kwexpose ibyo duteza ku mutima wacu ni gute muvuga ko mufite demokarasi mugafata abantu mukabakidinapa mwarangiza mukabima ubutabera mukababuza kwizanira abavoka ngo baburanire ibintu nk'ibyo ngo rero nyina baba baduhaye umwanya wo kuexpose kurushaho ni byiza cyane rero twabishimye ariko turizera ko dream week izaza umwaka utaha tekereza ko bazasanga inzugi zose zifunze yes hakagira ibindi bishya biza bitaribo ya nuko byagenze rero cyakora byagenze mu mahoro byagenze mu mahoro rwose ariko batashye Matilda asohotse yiruka asohotse mu gikari kiri spesiyale ntabwo asohokeye aho twasohokeye kuko sinzi yagiye kumva mu bibazo byose ni ibintu biri against the government ntekereza ko yavuze ati umujyi wa San Antonio ushobora kuba wampagurukiye wose reka nyegere nirukanka nuko arasohoka aragenda ko turasohoka dusohokana n'abantu bacu bose batubwira ati aho bagukora mu ntoki wabajije ikibazo wese bamukoze mu ntoki yamuhobeye bati mwabajije ibibazo byiza ni byiza ko mubabaza bariya abadikitetas ngayo nguko nuko byagenze bazongere bagaruke bazabaduha undi mwanya wo kuvuga ibindi byinshi sawa rero imana ibahe umugisha twishimye kandi turasenga imana kugira ngo imfungwa zose za politike bazashoboye kuzifungura kuko bazi neza ko zirengana amfite twavuze kuri Paul cyane kumwitwaza kuko ari we the hero ari we big fish muri bariya bose bafunzwe ariko ntago twe twibagirwa n'abandi bafunze kwa ni wabajije ibibazo aba bazatiye bakizi tumwa bicike bakarasira mu bafunga iki kandi ari n'abazungu atari abanyarwanda byadushimije kuko twamenye ko abazungu nyine nabo bazi iby'iwacu neza more than 100% nzi ko abazungu bahano nabibonye ko barusha amakuru y'u Rwanda n'abanyarwanda benshi bari hanze batajya bakunda gusoma no gukurikira reka rero tubiture imana kandi dukomeze dukore buhoro buhoro icyo nizera ijana ku ijana ni uko ukuri kuzageraho ugatsinda murakoze cyane rero mwese imana ikomeze ibahe umugisha mbaye